ubutumwa ko nkunda guhimbaza Imana. Nkunda ijambo ry'Imana cyane ariko nkunda no guhimbaza Imana. Reka nkubwire mwene data, niba hari ikintu kinezeza Imana, uyu murimo ngiye gukora mu kanya ni ukubera ibyaha byawe nanjye. Ni ukubera ibyaha byawe nanjye, nta kindi. Iyo udakora ibyaha nanjye simbikore. Ntabwo mbamagaze hano. Tuba turimo tuvuga gusa gwe. Akira shema nanga ya Yesu. Akira shema nanga ya Yesu. Niko nkunda gusenga, niko kuri ikintu cyitirirwa Imana nyikora n'imbaraga zose. Wifashe gutya n'umupagani yinjiye atazi ikijya imbere n'inyuma, hanyuma azahinduka gute? Harya muhanuzi aza akavuga ijambo ku buzima bwawe nirisohore? Rimwe na rimwe yarivuze kubera amarangamutima, kubera urukundo agukunda, akashaka kwatura nk'umukozi w'Imana. Kuko kenshi turahanura gutyo bigakoreka, ariko hari igihe umwami aba atarabishaka. Hari abami hano ku isi bajya bagiye bavuga ukamva bafite ijambo ku buzima bwawe, rwose yavuga ngo ni saa 12 wageze mu rugo kandi ukabikora. Ariko hari umwami uri hejuru y'aba bahanuzi, hari umwami uri hejuru y'aba batware. Iyo avuze ngo nibwire cyangwa burira, nuko nta kindi. Bwana sifuye sana. Bakundwa b'Imana, ikintu bita gupfa bihera ku bantu kugushima n'Imana ikagushima. Ntuzavuga ngo ndakizwa mu mutima, biri byo bavuga ni akazi kabo gakiza n'umutima. Hoya, nta ntumbi itemerwa n'abantu bose, nta ntumbi yayoberwa n'abantu bose. N'umwana yamenya yuko intumbi yari intumbi, umuntu wapfuye aba yapfuye. Ntabwo jyewe naza ngo nyoberwe yuko umuntu yapfuye, nawe ntiwabiyoberwa. Niko n'Imana ibibizi. Kuki mushaka yuko Imana ari ibimenya yonyine? Imana niyimenya wapfuye, n'abantu bagomba guhamya yuko uri intumbi. Mu yandi magambo, niba ukiranuka bakabaye babizi nabo, abantu bakavuga ati kanaka arakizwa, kanaka yahindutse, kanaka yuzuye umwuka wera. Kubera iki? Iko ni kwavuga ngo yashimwaga n'Imana, ariko n'abantu bakagira gute? Bakabihamya. Imana ikomeza guhamya Yesu. Niba rero Imana itakivugira imbere y'abantu gutya, mu gihe Imana itarabivuga, reka twe tube tugushima. Niba Imana itaravuga ngo ivugire hano gutya mu itorero, Benaya n'umwana wanjye nkunda nkamwishimira, reka twebwe tube tugushima. Hanyuma ibyo ni wowe n'Imana yawe. Twebwe tubone yuko wahindutse, twe tubone yuko wakijijwe, tubone umwuka w'Imana ku buzima bwawe, tubone imbaraga z'Imana ku buzima bwawe, tubone agakiza k'Imana kuri wowe, tubone wuzuye umwuka wera. Icyo nicyo bita gupfa. Ntabwo Imana izaguhagurutsa ngo igutereke hano ngo utangire gutanga ubuzima abantu batarigeze babona uri muzima. Ntabwo Imana ijya ihamagara ishyanga, Imana ihamagara umuntu ikavugana n'ishyanga. Ntabwo Imana ijya ihamagara itorero ryose, ihamagara umuntu ikarema itorero. Ntabwo Imana niko bimeze. Mana, uyu ni umugoroba wanjye, uyu ni umugoroba wanjye. Uvugane nanjye, vugana n'ubuzima bwanjye, vugana n'ubugingo bwanjye, vugana n'umutima wanjye, vugana n'ibitekerezo byanjye, vugana n'ubugingo bwanjye. Oh Yesu, uzamura ijwi ryawe usenge. Mwuka wera, tuguha ikaze uyu mwanya, tuguha ikaze uyu mwanya, tuguha ikaze uyu mwanya, tuguha ikaze uyu mwanya, tuguha ikaze uyu mwanya. Vugana n'imitima yacu, mwuka wera, ribo sakatayama.
Mambrakata shandarama ribo sakata yamande ribo hore mamo sekete mambraka ribo hore mamo shandarama. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Kasaba bandi bari bumwikirize nka babiri bafite mikoro. Kwa mtayizi mwese ariko imama gamba ryoshye imama gamba hamya Kristo Yesu unari mwiza harya muhanuzi aza akavuga ijambo ku buzima bwawe nirisohore imwe na rimwe yarivuze kubera amaranga mutima kubera urukunda gukunda akashaka kwatura nk'umukozi w'Imana kuko kenshi turahanura gutyo bigakoreka ariko hari igihe umwaho mwama batarabishaka. Hari abami hano ku isi bajya bagiye bavuga ukamva bafite ijambo ku buzima bwawe rwose yavuga ngo ni saa kumi n'ebyiri wageze mu rugo kandi ukabikora. Ariko hari umwami uri hejuru y'abo bahanuzi, hari umwami uri hejuru y'abo batware, iyo avuze ngo nibwire cyangwa burira nuko nta kindi. Bwana sikwe sana ari hejuru y'abahanuzi. Mama, don't you put us on me.
ariko nkunda guhimbaza Imana. Nkunda ijambo ry'Imana cyane ariko nkunda no guhimbaza Imana. Reka nkubwire mwene data, niba hari ikintu kinezeza Imana, uyu murimo ngiye gukora mu kanya ni ukubera ibyaha byawe nanjye. Nta kindi. Iyo udakora ibyaha nanjye simbikore. Ntabwo mba mpagaze hano. Tuba turimo tuvuga gusa gwe. Akira Shimanga Yesu. Akira niko nkunda gusenga, niko ikintu cyitirirwa Imana nyikora n'imbaraga zose. Orazo wifashe gutya n'umupagani yinjiye atazi ikijya imbere n'inyuma, hanyuma azahinduka gutya. Bwana sipiwe sana. Ikintu cyo bizana ubuzima nose hanze hariya ntibatwemera kuvuga cyane. Mu nzu yacu haba hariya abasaza ntibatwemera, haya nayo ntibatwemera. Nitujyana kwa Serwinki Kofi akira ishimwe ryanjye yewe Yesu. Confine, murabizi ko ritari confine. Haleluya, nago iri confine, nago yigeze ba rokte n'umunsi n'umwe. Vuga haleluya. Manderebe shara mambrakata. Nones honyani haleluya mara mambrakaribo shara manderebe sakata. Mugenzi wawe umugire gutya, hanyuma umwenyura cyane w'ikibi mwami Yesu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jambo rye era I'm
urakoze mwami Yesu kubwa ijambo ryawe turacyagiye kugyangoriza n'ubasha bwaryo bwose mu buzima bwaryo kandi rikore cyo aritumye gukora muri twe mu izina rya Yesu Kristo amen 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 haleluya amashimeshi ku mwami Yesu nanone ndabashuje mwese mu izina rya Yesu Kristo nishimiye mwami Yesu kubana namwe ndetse n'abavandimwe bacu Bishop John na Pastor Tony Kwizera Imana ibahe umugisha mwakoze kudutekerezaho mwakoze kudutumira ndetse n'abana banyu mwese turabishimiye cyane reka nsabe abo twazanye aribo babakomera amashyi kuko mwadukunze mumfashe tubakomera amashyi mwakoze cyane God bless you so much amen ndagira ngo nanone shimire abo twazanye abana b'Imana b'imuyumbu rwose mwakoze kuduherekeza nanone ndifuze ko mwahaguruka nanjye nkabareba kariya nayo ni cyari sinabonye menye niba hari abayicaje hano hanyuma muhaguruke nayo tubarebe God bless you so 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 very much mwakoze cyane Imana ibahe umugisha naremewe gutanga ubuzima naremewe gutanga ubuzima Yohana 10 irakora yes okay naremewe gutanga ubuzima iyo niyo mugambi w'Imana ku buzima bwanjye nta kindi Imana yakuremeye wowe nanjye ni ukugira ngo ukubaho kwawe kose n'igihe uzabaho hano ku isi uzabe utanga ubuzima Bwana sifuwe sana nta yindi mpamvu impamvu wakijijwe ukanaguma hano ku isi impamvu utarapfa n'ubwo wowe waba utarakizwa nuko Imana ifite umugambi wo kugira ikikorera muri wowe kugira ngo abandi bantu nabo babone ubuzima babeho kandi bahinduke muri bo naremewe gutanga ubuzima hanyuma turasoma kino cyanditwe igituma data Yohana 10:17 igituma data nkunda nuko ntanga ubugingo cyangwa se ubuzima muzindi ndimi niko bavuga nanga ubuzima bwanje ngo mbusubirane ndabutanga kugira ngo nzabusubirane cyangwa se mbusubirane umunsi nabishatse dore amagambo namvutse uku kwihamya kwa Yesu kwari gushingiye ku mubano mwiza Yesu yari afitanye na se yihamyaga kubera ko azi neza nubwo atakwihamya se yamuhamye so kwari gushingiye ku mubano yari amaranye igihe kinini na se bagendana baziranyeho ku buryo yagera ha imbere y'abandi bantu akabwira atari ko buriya jewe ndabizi yuko igituma data nkunda nuko nemera nuko njya mwumvira nuko mitamo ibyo yahisemo so hari urugendo bagendanye ku buryo yatinyuka kwihamya bari baziranyeho ndetse n'ukuntu yari yaragiye amuhamiriza kenshi woni data Imana yaragiye ihamiriza kenshi Yesu yuko imukunda yuko imwitaho yuko ari uwo kwizerwa yuko kwicyubahiro yuko akwiye ari we mwana w'icyitegererezo mu bandi bana cyangwa se mu byaremwe byose iyo usomye mu byanditswe bitandukanye ukajya mu here mu gitabo cyangwa se mu isezerano rya kera ubona abantu zibaragiye bavuga kugira neza kw'Imana biciye mu mwana wayo bakavuga ukuntu azavuka Yesaya 9 avuga Yesu ukuntu azaza ukuntu azaba ameze hanyuma bajya muri iki gitabo mana Mika igice cya 5 ukabona Mika arimo avuga ati nawe Betelehemu ntabwo uri mutoya mu midugudu y'i Yerusalemu mu midugudu yose yo muri Yuda imini kubera ko muri wowe hazavamo muri wowe hazumbukamo uzategekesha ubwoko bw'Imana uzatwara ubwoko bw'Imana uzayoboresha ubwoko bw'Imana gukiranuka Imana yagiye imuvuga ataranabaho hanyuma igihe kiragera aravuka avutse bibiri igaragaza ukuntu yagiye akura iyo usomye
mu gitabo cya Luka 2:52 Imana yatangiye kuvuga ukuntu Yesu ameze itangira kumuhamya. Niyo mpamvu ravuze ngo Yesu yihamije yiyimbaje yavuze uwo ari we atari ukubeshya cyangwa se uko abanyarwanda n'abandi bantu batuye hano ku isi bajya batangira kwivuga ngo genda umuntu mwiza kandi ukungwa gusa n'uwo wenda cyangwa nta n'uhari cyabura sinjya nkunda amahane kandi uwo yateza wa mbere cyabura sinkunda kuvuga nawe ubwo arabibwira uwo bataravuga nabi. So Yesu rero we yari mahamya icyagize gute icyo se yari yarakoze kera. Yemano Yesu akomeza kugwiza ubwenge abyiruka ashimwa n'Imana ashimwa n'abantu bose. Yavugaga ikintu yarazi bakundwa b'Imana ikintu bita gupfa bihera ku bantu kugushima n'Imana ikagushima. Nuzavuga ngo ndakizwa mu mutima biri byo bavuga n'akazi kabo gakiza n'umutima hoya na numbi itemerwa n'abantu bose na numbi yayoberwa n'abantu bose n'umwana yamenya yuko intumbi yari intumbi umuntu wapfuye aba yapfuye. Ntabwo jewe naza ngo nyoberwe yuko umuntu yapfuye nawe ntiwabiyoberwa niko n'Imana ibibizi. Kuki mushaka yuko Imana ari ibimenya yonyine? Imana niyimenye wapfuye n'abantu bagomba guhamya yuko uri intumbi. Mu yandi magambo niba ukiranuka bakabaye babizi nabo abantu bakavuga ati kanaka arakizwa kanaka yahindutse kanaka yuzuye umwuka wera. Kubera iki? Iko ni kwavuga ngo yashimwaga n'Imana ariko n'abantu bakagira gute bakabihamya. Matayo 3:16-17 hano turabona Yesu ubwo arambaze gukura urumva yarakuze agenda ashimwa n'abantu ariko agashimwa n'Imana. Hari yarageze gutangira kwinjira mu mugambi w'Imana aragenda agiye kubatizwa akimara kubatizwa Bibiliya ivuga ngo umwuka w'Imana amanuka amasa nk'inuma amujyaho. Bibiliya ivuga nuko ijwi rivugira mu ijuru riravuga ngo nguyu umwana wanjye nkunda nkagira gute nkamwishimira. Imana igomeza guhamya Yesu. Imana igomeza guhamya Yesu. Niba rero Imana itakivugira imbere y'abantu gutyo mu gihe Imana itarabivuga reka twe tube tugushima. Niba Imana itaravuga nivugira hano gutya mu itoro binaya n'umwana wanjye nkunda nkamwishimira reka twebwe tube tugushima hanyuma ibyo ni wowe n'Imana yawe twebwe tubone yuko wahindutse twe tubone yuko wakijijwe tubone umwuka w'Imana ku buzima bwawe tubone imbaraga z'Imana ku buzima bwawe tubone agakiza k'Imana kuri wowe tubone wuzuye umwuka wera. Icyo nicyo bita gupfa. Ntabwo Imana izaguhagurutsa ngo igutereke hano ngo utangiye gutanga ubuzima abantu batarigeze babona uri muzima. Luka 9:28-29 hari yamuhamije sibyo? Muri Matayo 3 yamuhamije hano muri Luka atangiye umurimo nyuma yo kuzura umwuka wera no kuva mu butayu atangiye umurimo aragiye. Luka 9:28-29 atangiye umurimo w'Imana aragiye atoranyije abigishwa agiye kubereka uburyo asabana na Data. Biravuga ngo hanyuma y'ibyo hashize iminsi 8 ajyana na Petero na Yohana na Yakobo asamuka umusozi ajya gusenga. Agisenga noneho ba bandi bagira gute babanza kubibona ariko yari yaratangiye kubaho urugero rwo gushaka iki rwo gukiranuka no gushaka Imana mbere yuko ijwi ryumvikana. Bariya bigishwa bari baramwemeye bemeraga yuko ari umuntu w'Imana bemeraga yuko akiranuka bemeraga mandate muzanye. Niyo mpamvu bari barasize bimwe ibyabo bakamukurikira ramaze gukizwa no mu mutima ntabwo ariko byanditse. Dukizwa mu mwuka tugakizwa mu bugingo tugakizwa n'imibiri yacu tugakizwa nuko twambara n'imyambaro irakizwa buryo n'isokoza bishop ninde n'imirebere irakizwa n'imirebere irakizwa naki urakizwa ukagera na n'inzara zawe uzakizwa iko niko bimera hanyuma Imana ikazabona kuzi ikavuga ngo uri musenga ugisenga none uri musenga ishusho yawe igahinduka ishusho irahinduka imyenda y'ibimyeri irabagirana ijwi rivugira mu ijuru
umva noneho kuntu ngiye kuvuga ngo uyu mwana wanjye natoranije mugira gute mu mwumvire this time maze gukonfirima yuko akiranuka maze gukonfirima yuko yagendanye nanjye namuhaye imyaka 30 yo kujya nanjye ngo ndebe yuko ari umwizerwa mwongere iminsi 40 ajya gupira mu butayu mbona yuko ari umwizerwa mutega umwanzi se ngugiye ku ruhande aramutinyuka kandi ari gihe yari imaze iminsi 40 bibiravuga ngo abamarayika bamukorera muri aya masengesho hanyuma igihe yarananiwe cyane Imana iramwitaza n'abamarayika Satani aramusura patrobite ati wenda kusi uri umwana w'Imana yes nakubanyura umwana w'Imana yego ndiwe nzi ubutware bwawe cyane soso rero tureka turebe niba ubushoboye ni kuko niba wemeye n'ubu umwana w'Imana reka turebe niba ubishoboye uyu mutima kandi arabeze uko ushonje hindura umutima turebe ndaramubwira ngo biranditse ngo biranditse ngo Imana mute so nyuma yo kumugerageza gutyo aratangira none cyari hariye iravuga ngo dore rero umwana wanjye natoranije dore umwana wanjye natoranije mu mwumvire muzabona ubuzima mu mwumvire muzakizwa mu mwumvire muzongera kubana nanjye mu mwumvire ibyaha byanyu bizabavamo mu mwumvire amahoro yanyu azagaruka mwari mwarabuze ni mu mwumvire muribuka Paul urugendo yagenze hanyuma nyuma yo kubona urugendo rwo kujyana n'Imana urangiye yavuga ngo nuko Imana yabonye yuko ndo kwizirwa twemere yuko abantu bihimirimo twemere yuko abantu baha abandi mirimo ariko tunemera yuko Imana igitanga imurimo kandi yo utanze nutinya kwihamya imbere y'abantu nutinya kubivuga nutinya guhamya icyo Imana yakoze mu buzima bwawe kuko nawe ubwawe usigaye usa nacyo Niki cyatumye rero Imana ihamya Yesu kuriya? Iki cyatumye Imana ihamya Yesu kuriya? Yohana igice cya 5:19 kugera ku 22 ndashaka kugaragaza uburyo twaremeye gutanga ubuzima ariko mbanze nereke uriya Yesu yihamije impamvu yihamyaga. Turebe ukuntu yatanze ubuzima niki cyatumye agera hariya avuga ari ya magambo. Habaye iki? N'uruwe rugendo yabanje kugenda. Nabwo uyu munsi wahita uhaguruka aho ngavuga ngo ngiye kubikora gutya n'ubwo buzima urimo nakubari abataje mujye kubambwirira ntabwo byakunda habagomba kuba uru muzabwira ngo habaho urugendo rwo guhinduka habaho urugendo rwo gutozwa habaho urugendo rwo kumvira habaho urugendo rwo kwihangana habaho urugendo rwo gucishwa bugufi habaho urugendo rwo kubabara no gusonza urwo rugendo rubaho doctor rukumbi wanjye nabesha niko kuri n'ukuri urwo rugendo rubaho rero aba mugenda babwira hariya ngo babutanga no mubambwirire mu byumve neza muze kubambwirire mubambwirire ngo ugomba kubanza gupfa wamara gupfa abantu bakabibona bakabihamya ko wapfuye Imana none ikazavugira mu ijuru ngo uyu ni umwana wanjye ndahamye ko yageze gute yahindutse ni mu mwumvira azabaho ubuzima Bugango haleluya. Matayo ya Yohana 5:19-22. Yesu arabasubiza ati: "Nukuri nukuri ndababwira yuko ari nacyo umwana abashe gukora umba arimo arita umwana imbere y'abantu." Eh? Imbere y'abantu mwabumvise abana be. Nibabi nyabigishwa be. None naba Farisayo n'abasadukayo barimo bamuhata ibibazo aravuga nukuri nuko ndabwiye yuko ntacyo umwana abasha gukora ubwe atabonye se agira gute agikora nta kintu ushobora gukora nabonye data agikora impamvu nigira gutya nkigira gutya muzajye kuri YouTube data arabikora papa murabizi cyu arabikora nabikora sinzi ukuntu bizamo nanjye ariko ndabikora umbajije cyari ko nabikoraga hoya umbajije ngo nabikoze nigana ntabwo niganaga ahubwo ni umwuka muri wo wamfashe ntacyo umwana yabasha gukora atabonye se agikora umba bibiri avuga ngo ibigaragara byose bibeshwaho n'ibiki
nibitagaragara. The force that was behind amaso yo kwizera Yesu yarebaga data bikora mu mwuka akavuga tuyingungiye kumukiza none akaza gutya akagera kuri cya kidendeza gagurutse umaze imyaka 38 ariko mwijuru yabaga yagize gute yakijijwe mba batarapfa rero mwese hano ndabakiza Yesu yakijije umwe arigende iyo twebwe umwe akize wemare ko nambaraga z'Imana nambaraga z'Imana uri afite numwe gusa numwe gusa niwe imana yakize gute mwijuru yakije ariko twebwe imbaraga ukarwana nabyo ntago byakunda niba sotara bikora nukigane kuki ushaka gukabya kuki ushaka kuvuga imvugo irenze iyo mwuka w'imana yakubwiye kuki ushaka kwitwara birenze uko so yitwaye cyangwa umwami wawe yitwaye kuki ushaka gukabya chaguse nkuko sadasenga yewe birani byabushije birani byamasaso none n'ibindi masaso niso niba riso muka nibisongera no kugucika gutes hari umuntu ubivuga ufite ikibazo duhita tuguhambira amaguru n'amaboko tukakujyana hehe karayesi inde nta bindi nta kindi twakongera buriya niko asenga biriya nibyo yamubwiye ntabwo ari byo yamubwiye niso ubuzima bwe bugomba kuba ubwawe dore icyatumye ise amuhamya amurata nuko yari yaragambiriye mu buzima bwabwe ngo ibyo data akora nibyo nanjye zakora ibyo nzumva na data avuze nibyo nanjye zagera gute nzajya mvuga papa wacu hano mu rugo avuga kugupfa no gutanga ubuzima niko nawe ugomba iyo mvugo kutakubamo muri kino gihe cy'uyu mwaka wose ugomba gutanga ubuzima nubivuga abantu bazabona ubuzima ariko nutabyemera na buzima bazabona na buzima bagomba kubona kuko icyatumye samwemera nuko yakoraga ibyo abonye sakora kandi ibyo sakora byose n'umwana aribyo akora kuko sakunda umwana we akamwereka ibyo akora byose directions amabwiriza nanjye ndakijijwe ye urakijijwe ujya wumvira amabwiriza nanjye ndasenga Imana imbye ntabwo Imana izakubwira iyikubwira iba yaguhaye urugo rwawe she's my wife mwabizi yes amabwiriza reka babwire bene data iyo tuvuga amabwiriza kurindira amabwiriza nibyo bita discipline cyo instructions amabwiriza bakuru ko rada bibiri biratunaniye ntabwo yakubwira ngo wihangane ngo ubishobore ntabwo yakubwira ngo genda usenge ubikore ntabwo Imana irabimbwira ntabwo izakubwira niba hari umuntu yagushyize imbere muzajya kubaza bene Yakobo iriya miryango 12 barindiraga ko Mose ahagarara imbere ya miliyoni zirenga 3 akavuga ngo Imana iravuze uwabyangaga ubutaka bwarasomoraga bukabumira undi yabyanga umuru ukamanuka mu ijuru ukamutwika undi yabyanga inzoka z'ubumara zikamurya so na mindukirimo abakundwa b'Imana instructions ni ngombwa ntabwo Imana igihamagara ishanga Imana ihamagara umuntu ikavugana n'ishanga ntabwo Imana igihamagara itorero ryose ihamagara umuntu ikarema itorero ntabwo Imana niko bimeze so ni ikintu ugomba kumenya rero niba ushaka gupfa neza niba ushaka kubanza gupfa neza niba ushaka kwemerwa n'Imana n'abantu itose kugira gute kumvira amabwiriza itose kwemera abantu Imana igushyize imbere shaka kugushyira imbere umuntu
kurusha imyaka nako kurusha imyaka ikamugushira imbere uwo muntu umurusha imyaka ikamugushira imbere akurusha amashuri ikamushira imbere akurusha ubutunzi ariko ibyo nacyo bivuze imbere y'Imana Bibiliya ivuga yuko imaze kubona umuntu wize kandi nabwira abantu kubutoni hitamo shano kubishaka kugucisha bugufi Sigagurutse umunyantege nkeya kugira ngo ikoze isoni umunyembaraga igagurutse umuswa kugira ngo ikoze isoni umunyabwenge icyo ni ikintu cy'ihame ry'Imana ariko iyo uzi ubwenge ugashaka kuzakomera emera wumva amabwiriza uzagera kuri byinshi uzabona Imana ya so ikora uzabona Imana y'umubyeyi wawe ikora uzabona Imana y'umushumba wawe reka tubivuge gutyo kugira ngo bimvugire general uzabona Imana y'umushumba wawe ikora ariko dore ko bimezanye biso biso uzasome muri Petero na Petero uko avuga uzajya mwumvira abasoma umwana yiso parents nta gitangaza kirimo rero so rero hano nicyo kintu cyatumye Imana imuhamya Imana iramuhamya ituma ubuzima bwe butangira kugenda buhinduka icyatumye Yesu ashobora gutanga ubuzima gusohoza neza icyo yatumiwe gukora nuko muri we atigeze akora ibirenze byose yageze gute yamutumye gukora ntabwo yigeze akora ibirenze byose yamutumye gukora cyangwa gukora byose atamubwiye gukora so turabwirwa twebwe yuko mu kwezi kwa mbere dutangira umuganuro kaba yatayeko giye byo ngibyo ntabwo giye ntabwo byo waye masengesho nagugire wenye shaka ariko mbona itso atangaje bavuga mvuga wifuza ko twakorana iminsi 40 y'umuganura tukegurira Imana ubuzima bwacu n'uyu mwaka wose tubwira ati Imana n'uyu mwaka ndahari uzongera nkoreshe ndahari bose uzangira igikoresho cyawe ndahari uvugane n'ubuzima bwanjye akavuga ati ariko jewe nagugiye nabiteguye yera tukavuga kwezi kwa gatatu tariki 28 kugeza itariki 17 kwa kane saa tatu iminsi 21 dushaka Imana ayi na oya ubwo mbere ntabwo babiteguye ubu ngubu ariko ibintu turimo ibyo kwibuka gere ibintu by'amasengesho menshi yenza kura 40 y'umukwe niyo nugahita n'indi yose isiba ubwo sinemera kuzakubwira mu kwa gatandatu yo kuzambakinga ngiye kwikingirana wisubikuraho kandi nabyo nateganya kuzabivuga ntabwo umbujije ubwo ufashe umwanzuro nakubwiye ko mu kwa cyenda dufite iminsi 14 y'umuryango gusanya imiryango yacu genza kwa 14 na 10 ngira ukuntu umwuka wanjye uzatinyuka kuvuga ngo niya kanwa kanjye kabivuga nago Imana izabyemera kubera ko ngukunda kubera ko mba hafi kubera ko wamfashije ni kubera ko washyigikiye kubera ko njya mbona utanga icyacumi kubera ko mbona witabira amatano buri munsi nzashaka kuvuga ariko ntibizakunda nzagushima jyewe Imana itagushimye ntibyakunda ariko duhuje n'umutima niyo nagusekera umugisha wa waza niyo nagusekera umugisha wa waza ibyo ndabivuga nabihamye nabitangiwamo ni bivuga mfite abakozi b'Imana hano nzi yuko babizi n'umushumba niyo yagusekera y'imitima yanyu ihuye iyo umutima wahumbira Imana akagusekera iyo yaba amaze kukurakarira ururimi rwe rugahindura birakunda nitugera mu ijuru muzabaze mwanya umwe macyaha ubundi avuga Imana nkorera nta no kubaza icyamurijije we nuko yamubwiye yuko gusa yari muri order ntabwo yasinze hanyuma akamusubiza imvugo nziza ita ubuzima kuri papa umwana
Mwana wanjye nari nkurenganije. Mwana wanjye nari nkurenganije. None Imana yanjye. Iguhe ibyo wasabye byose ngo nuko mu maso ye hahitaca. She knew. Yarabizi neza yuko yarategereje ijambo rya papa. Yarabizi. Maso ye haracya. Mu maso ye ateka ajya gute haracya. Ninde wari warasiginda? Ninde wazibuyinda? Eh? Wewe tuvugisha kuri ninde wazibuyinda? Ni papa niwe wazibuyinda. Nukubera ko ari papa ukora ariko hari papa hano mwisi mwebwe mujya muboneraho papa wejo. Rero yavuze hano papa hano, papa wo mwijo ari executor. Ariko wafunguye inda nisamye ni eri tubugishuko ni eri wasuzi wasubuhirana uko Imana yezibye na era dahari yezibye era dahari ikindi kintu cya kabi nta nubwo yamubwiye yuko amubwira ngo ayizibure no ahubwo umwana yanejeje umutima wa mu mafutiye yakandekeraho mu mafuti yande papa rakosa numuntu ariko afite ubuntu numuntu ariko afite ubuntu hari intebe yicaye muhari iri kuriya muyitinya n'ubuntu kuriya muyitinya n'ubuntu iyo yicaye muri ya ntebe rero cyo akubuga ibintu nawe bimutunguye bigasohora abivuga rakaye bigasohora abivuga nishimye bigasohora biterwa ni sadepa gusa na mboga ngumise na mboga ubwo ni umutima wawe mu yandi magambo sadepa na mboga uko wowe uri buri yaje se ku ijambo mvuze bona sifuye sana ya harabanuje ajyamuhanuze kamera ari nenge kuvuga nti harabantu benshi ngarugi ariko nishaka mbivuga kuko uyu munsi bafite ipapuro bigaragaza ko ari bazima akambwiye ati nsengera meze nabi ngiye kwa muganga namubwiye wijyayo garuka agahindukira akaza kandi ameze nabi yahamagawe na randevu yajya hariya ngwino ku rusengero turabonana maze kubwiriza akicarari yacyo cyangwa umuryo agacikomeza kikamurya amasaha abiri yose tujya tumara mu rusengero cyangwa atatu turabonana nkabaza nk'isuhuriza abantu ntagira kuti hey ngo nyagasuhuza nkabaza amakuru yawe mwene data ye wowe se abandi nkatangira gusengera abo nahaye gahunda yamara kusuhuza ikiganza urangira uryari ikoze buriya ndiyaje igihe nikigere ko kwihangana kwawe hanyuma tukaba ngwino tujya hariya mu cyumba muri ka operation room sare do sarudope yacu hariya ukagerayo hariya navuga noneho waba urwayiwe ndekurira umwana ndekuyu n'uwanjye uyu n'uwanjye nize kumva ubuhamya bwa Bishop Archbishop Duncan Williams na avuga inkuru ya Benson Idahosa yize kumwihagararaho gutya nawe yari umwana we Benson Idahosa yari se wa Duncan hanyuma igihe kimwe nawe amavuta yazamutse atangira kwihagararaho yamubwira gukora icyo arabipinga ambwira ati na yewe nabirarangira nuko yavuze gusa ubuzima buranga umurimo uranga hanyuma umugabo atega indege asubirayo amukurikiraho yagiye kubwiriza mu Bwongereza yari byoroshye yaramubuze none amusanga mu Bwongereza agereyo arira aca bugufi umva ko Benson yavuze ngo Satani bahagati ikibazo cyanjye n'umwana wanjye ikibazo cyanjye nawe kiteke aramubwira ngo ugasubirage uko niko byarangiye uyu munsi uriya mugabo yitwa umuntu wazanye ubyutse mu bijyana no gusenga muzajye muri gana mubaze so rero biterwa wa mugani na niba dushaka kuzana impinduka y'ubumana
muri society tugomba kubikora bishingiye kwishusho y'ibyo umwami wawe akwereka cyangwa se umubyeyi wawe akwereka cyangwa uburyo we yabikozemo. So kuzana ibindi bintu biri hanze ya strategy na principles z'umuryango ntago bikora. Ntago bikora. Kama sabe ikindi cyanditswe kimwe kibigaragaza. So dore ko kutanga ubuzima rero biba kuri Yesu, kuri yatanze ubuzima. Ndahita ninjamo natwe ni gute twatanga ubuzima. Luka 22:41 kugeza 44. Atandukana nabo umwanya uresha nahaterwa ibuye arapfukama arasenga ati data nubishaka undenze iki gikombe ariko bye kuba ukushaka ahubwo bibe ukushaka bye kuba ukushaka ahubwo bibe ukushaka. Marayika uvuye mu ijuru aramubonekera amwongerera imbaraga kuko yarababaye bikabije asenga cyane ibyo yabye byari bimeze nk'ibyo nk'ibitonyanga by'amaraso bitonyanga hasi. Bakundwa b'Imana ndagira ngo mundebe gutanga ubuzima ntabwo ari ikintu cyoroshye. Gutanga ubuzima ni ubuzima nyine, ni ugutanga ubuzima. Kubaho kubw'abandi ntabwo ari ikintu cyoroshye. Kwiyegurira Imana ni amahitamo, ni ikintu wemera ugafata ubuzima bwawe ukabuha Imana. Iyo utarafata ubuzima bwawe kuva guhera ku myambaro nk'uko twa twabivuze imibereho yawe, imitekerereze yawe, amahitamo yawe, ntabwo waba umuntu utanga ubuzima, ntabwo waba umutanga buzima, ntabwo watanga ubuzima, ntabwo wasoza umugambi w'Imana igihe cyose utarirekura mu biganza bya Data. Umva Yesu ko yavuze uko Yesu yishyize mu biganza bya Se niko nabamwemera. Yavuze yuko bajya mu biganza bye. Niba ugitekereza yuko ukandagiye hasi wigenza ntabwo uzatanga ubuzima nk'uko Yesu yabiteguye. Umva Yesu akiri mu biganza by'Imana igihe kiragera cyo gutanga ubuzima. Bibiliya iravuga ngo nuko areba imibabaro, areba ubuzima agiye kunyuramo, areba igihagezo agiye guhura nabyo, areba agahinda agiye guhura nako, areba umubabaro agiye gukubitwa, areba amacumu agiye kujombwa, areba imisumari agiye kubajombwa, areba ikamba ry'amahanga agiye kwambikwa, areba agahinda abantu bamucira mu maso, areba imibabaro yose Imana yawezesheje amaso ye arabireba. Bibiliya iravuga ngo arangije arapfukama aratangira ati Mana we ndakwinginze shoboza ubugingo bwanjye, ndabibona umubiri wanjye urababaye, ndabibona ngiye kuruha, ngiye gusuzugurwa n'abo naremye, ngiye gucishwa bugufi n'abo nagiye gupfira, ngiye kwicwa n'abo nje kwitangira. Yesu nabamana nabara nabara mana nabara ndenza kino gikombe nkuraho buno buzima nkuraho imibabaro. Uko niko dutangira gusenga natwe mu gihe cyo gutanga ubuzima ibintu bira kitambika finance kitambika imbere ugabuye ati Mana nabara we nabara nabara nyizi muriho dore ubukene buranyishe, Mana nyizi indwara, Mana nyizi buno bukene. Umugabo akaza akabuye ati ariko uryamanye nanjye nagwa akazi, ugabuye ati Yesu wado dore ibyo barimo kunyereka ntabwo natanga ubuzima bwanjye. Narabukweguriye Yesu niba ubishaka mpe nitwe n'inzara ariko ntago zatanga ubuzima bwanjye, ntabwo umubiri wanjye zawandarika, ntabwo zarya ruswa, ntabwo zasambana, ntabwo nziba, ntabwo zasambana. Bibiliya ivuga ngo icyo gihe uko byari bimeze gutyo arimo arira, arimo ababara, arimo areba ubuzima bugoye, arimo areba agahinda kamugose, amarira aba menshi, ibyuya biramanuka nk'uko byari bimeze, imitsi irirega, agahinda karamwica n'umubabaro, ukuntu agiye kubabazwa n'abana abantu be n'abo yafashije. Nuko nawe waba uri musengera umuntu nk'uko waba ufashe umuryango wo usengera bakaba bakurwanya ngo babaye ikizongwe, ariko ukarira n'agahinda kenshi ukavuga ati Mana we sinshaka kuzajya mu ijuru cyenyine, nyiriza umuryango, mborera umuryango. Aratangira ararira, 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 imitsi irirega, imitsi irirega. Ramambrakatayama sharamambrokoto shanderebe yeketayama mamamamamama. Uko yariraga gutyo
ibirabwa ku imani mwohereza marayika ibohereza marayika za mwongerera imbaraga nanjye ndasenga ndahanura ku buzima bwawe imani gusange mu byo warurimo wibivamo mu izina rya Yesu wicike intege mu izina rya Yesu wisubira mu byaha wikongera gutukana hari marayika ugiye gutabara hari marayika uzakwambika imbaraga ibyo bigerageza ukabicamo bimeze byoroshye ukabicamo ukavuga ngo naho nanyura mu gikombe cy'icucu cy'urupfu nacyo nzaba kuko ndi kumwe nawe imani izakwambutsa imani izakwimbaraga imani izatumutsinda mayanderebe sakatayama sharamambrakata shande yekenderebe sakatayama sharamambrakaribo shende mandekerebe sakatayama sharamambrakaribo eyakatayama mandekete shandara maramambrakata shekete Yesu we Yesu natwe turakuririye harimo abaruhijwe n'indwara hano harimo abaruhijwe n'agahinda kirushako harimo abaruhijwe n'imibabaro y'ubuzima harimo abaruhijwe n'imunezeze by'akanya gato tabara Yesu we tabara tabara mwana w'intama y'Imana wewe uzi imibabaro ijambo ryawe riravuga ngo ni wowe uzi uko ababashwe nawe ujye utabara abababazwa uzimira uwo Yesu wowe nayo watabara bahura nabyo manderebe shakatayama Yesu wabwira Imana mu munota umwe Imana gutabara bwira Imana gutabara bwira Imana gutabara mandekete shande sharamambra karibu Kayanderebe sekete kete kete sharamambra kata sekete amanderebe mandekerebe sakata yamambra karibo ribo sakara baba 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 mama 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 manderebe kamu sauga guruke haguruka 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 magarima haguruka magarima na bwira Imana ramburi biganza byawe gira amagambo bwira Imana gira amagambo bwira Imana Yesu yakwibuka yarababajwe yararuhijwe ariko yemeye gutanga ubuzima yemeye kubabazwa yemeye kwirekura avuga ngo nabibi kushaka nawe ndajya ngo ushye mu biganza by'Imana uyu mugoro ishye mu biganza byo witeka Imana ishye mu biganza byo witeka Imana shire mu biganza byo witeka Imana bwira ibyo bikunanije yarabivuze mu mazina Yesu aravuga ngo ni igikombe wowe igikombe cyawe ni iki wowe bigeragezo bya nibihe urabizi igikombe cyawe uri gukomocamo igikombe cyawe nawe urakize kibwira uwiteka Imana kibwira uwiteka Imana kibwira uwiteka Imana nabwo ndimo kubumva niba ari ukurwana niba ari gutakambara ndashaka kumva ijwi ryawe zamura ijwi ryawe rakamambra katashande manderebe sakatekete shekenderebe sakaribo rakamambra katashanderebe mandekerebe sakaribaraba rakamambra katashanderebe mayanderebe sakatekete shekenderebe sakaribaraba prakataya mambra katashanderebe mandekerebe sakatekete rekenderebe sakaribaraba rikataya mambra katashanderebe bande kerebe sakatekete rekende kerebe sakaribaraba mayande kete shande fraka mambra kata shandarama mande kerebe sakatikitikitikitikiti shakande kete kitaka tikita kayakande kerebe sakaribo raka mambra kata shandarama mande rebe sakaribaraba fraka taya mambra karibaraba rekete kete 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 taya mambra kata shandarebe ribo sakataya mambra kata kayande kerebe sakatekete yende rebe sakaribaraba Ye kashem derebe ya liam bro shandeba liam bra shekete ye katalam derebe ya ye katam bra kanda ye kolom bro shandeba ye lebo shandama ye lebo shandeba ye lebo shikete ye lebo bro shikete ye lebo shandeba ye lebo shandeba liam bra shandeba liam bra shekete ya ba liam bro shataka ye
Samaraso ya Yesu Kristo binazareti imana ine gusenga kwawe imana igukize imana igukura icyo cyago imana igukura ubwo bucene imana igukura ayo marira imana igutabare imana igutabare witeke imana igutabare imana data korera igutabare ikwiteho shatelebo shambe yamrashata Makati yakashelebo yakamrakata yekete mambere ayamrashata maleko shambeya malamrakate yeleko shambeya lamrekata ya rebo shambema liamrashata ya liamro shateya liebo shambema liamde kataraba lembro shambeya shatakaya jende bikore nkuko byifuza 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 jende ubyifuza yahaye Sara urubyaro iguha urubyaro yahaye Sara urubyaro iguha urubyaro yahaye Hana urubyaro iguha urubyaro Imana itanga imirimo iguha imirimo Imana ikura ku cyavu igukura ku cyavu Imana yubaka urugo ruzima ikubashire Imana yumva gusenga kwawe ikugeza amahamagaro wawe ikugeza mu bushake bwayo binjira mu bushake bwayo Imana iguha urwo gutanga ubuzima iguha urwo gutanga ubuzima ugende utanga ubuzima umuryango wawe ubona ubuzima umuryango wawe wacira ubuzima ahurwaye agukize agutabare aguha ubuzima ni izina rya Yesu Kristo turashima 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 oh ntago ndabumva mushima ntago ndabumva mushima mushime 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 n'amagambo yawe mushime n'amagambo yawe nuwakwizerwa nuwakwiringirwa yumva gusenga
aratabara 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 muri insu muri insu Manda şikti, şalanga mahşegeti, şalanga ndelema, şalanga lema şia, şelema ndelanga mbra, şandele, şilama ndema, şilanga lema, şilambra mande, ingabo za Amerika sikukorere, ingabo za Amerika sikukorere, ingabo za Amerika sikukorere, ingabo za mwijuru sikukorere, ingabo za mwijuru sikukorere, ingabo za mwijuru sikukorere, ingabo za Amerika sikukorere, nicifuzo chawe, jinduke chimana, jiretiro kubichawe, chimana kandi gicemure ingabo zo mwisuzi gukorere ni izina rya Yesu Kristo nami tuzanye ibitambo by'amashimwe turashima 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 ntago ndabumva mushima turashima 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 oh turashima izina rye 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 izina rye wadufiriye izina rye watu bambiwe izina ryo watusukiye izina ryo utanga ubuzima yitwa ndiho yitwa ndiho yitwa ndiho yitwa ndiho yaravuze nazi kugira sima n'ubugingo kandi bwishi uyu mugoroba muri iyi nzu reka bikubere nkuko ubushake bwe buri bikubere nkuko byifuza mu izina rya Yesu Kristo mu mbaraga z'amaraso ya Yesu Kristo mwamurakoze bakoze ko bijambo ryawe bijambo ryo ntabwo rimanukira ubusa bijambo ryo rimanukira gukora icyo ritegese gukora uyu mugoroba muri atmosphere ahantu mugiye nk'iki munsi ijambo ryawe oh mu butware waduhaye reka buri wese hano mwami asubizwe ikibazo cyo gusenga kwe asubizwe ikibazo cyo gusenga kwe atahane ubushake bwawe atahane igitangaza cye atahane gusubizwa ko kuri Imana isubiza amashimwe n'icyo turabiguhaye tugukomera amashyi tugukurira ubwatsi mu izina rya Yesu Kristo Sweet Holy Spirit, Oh, Tracuemere, Mukawera, Mandeleva, Shilele, Mandeleva, Namu Mureme, Shime, Mureme, Shime, Mureme, Shime. Thank you.
Imana ya Abraham, Imana ya Isaac, Imana ya Israel, Imana mubyeyi wanyu mwoyo sho amasasa gorera shimuri kivuzo cy'umutima wawe, mwe kivuzo cy'umutima wawe, kuko ubushake bwe muri ibasha gukora cyane ibisubizo twibwira ibyo dutekereza iguca umutima wifuza. Umugisha w'Umwami Imana ubane namwe. Witeka wamurikije mu maso ye heza. Izina ry'Imana akubure bashyire hejuru. Nta ntwaro bacire kukurwanya izagira icyo gutwara. N'ururimi rwose ruzaguhagurukira runeshwe. Ndategeka umugisha mu bigega byawe. Ndategeka umugisha mu rugo rwawe. Ndategeka umugisha mu mubiri wawe. Ndategeka umugisha mu mbuto yo mu nda yawe. Ndategeka umugisha ku byo ugerageza gukora byose. Ndategeka umugisha winjira kandi usohoka. Ndavuga amahoro mu buzima bwawe. Ndavuga igikundiro cy'Imana mu byawe. Uwiteka akugendere kandi gutabarwa kw'isumba byose kugendane namwe. Ni mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen, amen, amen.